Mahasi arayambura neza koza amenyo ya Godio. Mupira zamu kukubita kuri poto hejuru. Uramanuka uridunda bibuka ya penalty ya Victor Ferevu yari kwa Eritier Nzinga Ruvumbu kuri deze poto aria. Araryama. Mupira urabara kwa Ishimwe Pierre Claude Mupira rugarura nibyo Ojawe yahagaze barakina Mugunga ari Seve ebyiri zose abafite amashyo mugororere Adolphe abashingira mutangire mutekereza bo muzashingira Adolphe abafite amaveti mushaka ibyo mubaha ariko witwa Adolphe inotsinzi Rayon Sport irayibona